Oya, njyewe ntabwo ntabwo. Fungura, fungura. Ni ibiki? Ni ibiki? Oya se, wakoze. Utabyumva, nayo maze kuvoma amazi, ariko ndi kuyongera ayo mazi. Muribaza agiye gukora iki? Yes, of course, ndabasuhuje, nizere ko mumeze neza. Umva, hano ndi mu bintu bya danger ku rwego mutabyumva. Nayo maze kuvoma amazi, ariko ndi kuyongera ayo mazi. Muribaza agiye gukora iki? Icyo agiye gukora ndizera ko mwakibonye muri intro. Hanyuma ngiye kumena amazi kuri musaza wanjye kugira ngo ndebe emotion araba afite, kuko agiye muri toilette, yagiye muri toilette, ngiye kumusanga muri toilette. Guys, ni musaza wanjye tuvukana mu nda. Ubwo rero ibi bintu, iyi mikino ninayikina tukiri batoya, atarashaka umugore ngo nanjye nshake umugabo, nta kindi gihe nazayikina. Noneho ariko arangica, murabizi ko mwabonye akajya nkubita. Gusa uyu munsi ndizera ko biraba bimeze neza. Agiye muri toilette, nari nabiteguye njye na cameraman. Cameraman, nutuma bankubita turabipfa, izina ry'Imana nutuma. Oh my God, guys, nizeye ko mumeze neza. Rero ndabasuhuje, mbahaye ikaze. Katwihuta ataravamo, tugende. Okay, yes, ariko ndagenda nyahishe, ndayahisha, ndayahisha. Guys, guys, Justin, umva, fungura, fungura. Ni ibiki? Ni ibiki? Oya se, wakoze. Mana yanjye, ariko se ubu iyo ureka kuko, ariko ubu mugiye kuzajya mumugurira muri toilette koko? Mana yanjye, ibi bintu ni ibiki koko? Ibi bintu ntabwo bibaho. None se ubu ngubu kuno ejo nari nibereye kuri toilette? Mana we! Umva. Uzatuma nkukubita, uzatuma nkumerera nabi. Uzaba Ni ukuri kw'Imana, ibi bintu uba uri kunkorera ntabwo Uzabaze nkubitira. Ubu ngubu ukura icyo gikamera cyawe. Uzaba unkubitira hasi. Oya se, ngwino ugane. Nganirize. Ngwino ugane. Ngo uri kugira ute? Uzi ubundi igihe wagera muri toilette nturavamo, eh? Ese ejo si watetse ibijumba n'imyumbati? Ndumva no Ese igihe wagiye, oya, igihe wagira, oya, igihe wagiriye muri toilette, oya. Birababaje, ndebera, ni ukuri. None se ntabwo uba ukeneye surprise? Surprise zihe? Ariko sister wanjye, kandi nzakubahuka, nzabu Oya, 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 oya. Umva ma, ese ko warakaye? Umva nkubwire, nesi man tu nyine kaba ari agaprank. Kandi noneho ikimbabaje ni ukuntu nari nambaye bogisi imwe gusa, kandi indi urabizi ejo warayimeshe. Akose wagiye ureka kuvuga ibintu byose? Mbese ibintu byose ko uba uri kubivuga? Ngambwira, niye mpamvu inkorera ibi? Nyine Niyi. Reba, ndi imbere ya kamera just. Ubundi ibi bintu birahemba? Ibi bintu uba urimo uranzanaho by'amakamera ni ibiki koko? None se ko nubwo, reka mbanze ngusobanurire. Ntukajye uhora ugaragaza Rero hari umujinya ikintu wawe. ubona. Ni mu by'ukuri wimenyereza umwana akakubaha. Ubu ngubu ibi bintu nkoreye ako Umwana namwe se mufite bashiki banyu, ibi bintu byagakwiye. Umwana se, njye ndi umwana? Njye ndi umwana? Oya, ntabwo umuntu bamumenaho amazi aho yagize birthday. Urumva, uzi ko wari unyiciye kutera imana. Oya, ahubwo buriya Oya, niba njyewe, amahirwe umva. Ibaze kumpagurutsa ahantu nka hariya niturije, numva meze neza, ndimo ndaruhuka. Mana, Ahubwo warangiza ukankora ibintu. Cameraman, nizere ko wabifashe neza, wabifashe. Uzi ko wari umaze igihe kinini muri toilette, wagira ngo mbigenze. Oya, oya, none se wowe ubwawe ejo bundi, ejo wangaburiye imyumbati n'amateke. Imyumbati se kandi aribyo bituma mu nda hakomera, bituma mu nda hamera neza, bituma umubiri umera neza. Cameraman, mufate hose umwerekane. Nzajya nkukubita. Ako se unkubita warambyaye? Ubundi se wowe wanshobora? Oya, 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 oya! Oya, njyewe ntabwo. Oya, ari uwo mwana. Man, oya, urumva ukuntu nkubise? Man, uzi ko umbabaje, uzi ko umbabaje? Oya, kamera yanjye yihorere, biri sérieux, urambabaje man, mundebere. Uretse umunsi umwe uzasanga. Ubundi ubugome usigaye ugira bugira abana. Ese ubundi igihe cyose wari wicaye muri njyewe ngo ndi kubikubaza, ukitwaza ngo iki? Ukitwaza ngo ni imyumbati. Ko nari maze umunsi wose naruhuka, nari nkigiye. Nese wari uri kuruhukira muri toilette? Ariko isi irikoreye, izina ry'Imana. Guys, murebe musaza wanjye rero agira umujinya mubi, mushobora gusa. Nzagukubita, Joye. Ase kandi uzambona. Ese ko ufite umujinya munini, wabaye iki? Ufite umujinya. None se ubu urareba utanyoye? None se ubundi n'ubundi ntabwo ari koga Wowe ubwawe ufite défaut, urajya kugura, ukagura amakariso yawe n'amasutiye, njye ntabwo ujya unangurira, warangiza ukambwira ngo ubu se kunohereje boxer nambara iki? Ako si ibi bintu ni ibiki? Nambara iki koko, Joye? Urambara iki? None se hariya se hariho izuba? Kandi ubu ninanakubwira ngo furi yisume umarije gutosa, uratangira ubyimba. None se wayanitse kuma, hari ikibazo iri bugire? Igiyemo ibizinga by'ibibizi umenyeho. Okay, ngasuhuza abakunzi banjye bo kuri Joye. Ntacyo nababwira, ahubwo ngenda iki gifone nzakimena, nzakimena pe. Uzamena iki? Iyi Nzakimena. Telefone yavuye mu menyo y'ingagi, bro. Ahaha. Uri kumva? Umva, si umutungo w'iwacu se bakuguriye? Iwacu. Wagurishije isambu y'iwacu, urangije ujya kugura telefone. Ntabwo ari Ubundi ingurube zanjye, ntabwo ari ingurube zanjye. Uzaba Okay, ngasuhuza abakunzi bacu. Mani, niba akabona umujinya ubu nawe ndi kwerekana umujinya ufite. Chéri wawe, umuntu muzashakana. Njyewe ngiye kuzamukosora, muzamukunda atareba cyangwa se yarapfuye izuru. Izuru Gapfuka. rimwe ryaravuyeho. Oya se, oya se, uzibeshye ubinkore. Muri iyi minsi ngiye Uzibeshye. Prank bwawe uri gukora, nzagukoma n'iyi telefone. Ejo bundi ntabwo waje kunsebya imbere ya kamera uzana ibyombo se? Mwese si wowe umwanda wawe, umwanda Yewe. wawe utagira ishinge na rugero. None reba urimo uranjabika, urandubika mu mazi. Mani, mva nkubwire, jya wihanga, ngabwira abakunzi bacu ko bakunda, hanyuma. Njyewe ndikunda njye njyenyine, ahubwo abakunzi ba Joyeze, natagabanya ubu bumara atangiye kunzanaho mukuye mu cyaro, nzamujugunya ajye kwikodeshereza inzu ye kuko Wankuye urimo mu kunyura. cyaro, ntabwo nari ndi gukora akazi ko mu rugo, wowe waratumutse, waragiye hanze. None se bitaniye he? Nimba utari wakisobanukiwe ukaba uje noneho kumbyimba ntunkorera surprise, ibi bintu by'amakamera ariko. Ushaka iki se ngo nyikugurire kugira ngo tubabarirane? Njyewe ubwana ufite bugabanyuke mu mutwe wawe, kuko ntabwo njye ndi mu mikino ya kiboyi. Niba yajya kubikinisha ba bana wirirwa guteruye, njye ntabwo ndi nk'abo ngabo. Nese abana ba basi bo nayo kuba ubone se ko utambaye inkweto? Ntabwo izi nkweto ubona ko nazogeje zisa neza? Nambara inkweto se ndimo ndajojoba amazi, ubwo bimarira iki? Ariko urasa neza bambi. Yorere, ndumva Ndabwira nababaye. abakunzi banjye nyine, wibereka mood yawe, kuko muri aba bakunzi banjye niwe uzakura umugore just. Umugore si umugore abo ni abascammer, abantu bo kuri online sinjya mbyizera, nta mugore wabonera Neza kuri umugore uzamukura. Ubwo rero nawe uraje witeza kamera ngo uzabona umugabo. Neza. Kamari yaje kugutereta, umutera indobo, Bosco ahageze uramwanga, ngo ukeneye kuzabona abagabo kuri interineti. Nyine. Abo bazava he? Neza abane nabakura. Niyo mpamvu mu masaha yose uba Umva, yambara. ngenda nshaka ngo ube umusocial media, ibintu byo kuvuga ngo uzaba umuyede, uzi ko Ngenda ndi gukora ikiyede kandi reba, reba umusore arabyimbye, arabyimbye. Warunguriza. Bamubonye. None wowe nzaguterura ngo nkwereke ukuntu Oya, ujya nterura igikarayi. Ubuze wanshobora ngasuhuza bari abantu. Guys, bakunzi ba Joyeuse, Joyeuse natagabanya ubu bukino atangiye kunkoraho, Ntabwo ari ubukino, bro. nzamukoma kandi bizabababaza. Mumugire inama muri comment, kuko ngewe ubu narakaye, ndi wa wundi Juste wa kera, noneho agarutse ari Juste w'ubu ngubu. Ugarutse he? Ugarutse he? Ngarutse noneho. Robert, please charge. Ngaho da. Shyizemo umuriro, ugure power bank sha. Kandi ariko twari wakomeje Umucamo ni.